Uburusiya mwibanga rikomeye bwahaye Burundi ibikoresho bya gisirikare byakifashwe cyane mu komeza gutanga l'enfol ku ngabo z'igihugu za Republika ya Congo. Nyuma ko Lavrov asuye igihugu cy'u Burundi ndetse akanemeza yuko bashyigikiye Burundi bukomeje gushyigikira Congo gwangana na M23 iyo Uburusiya buvuga yuko ifashwa na Ukraine muri urwo rugamba. Muri make bisa nkaho Uburusiya buvuga ko Ukraine iri gufasha M23 ngo arwanye Congo n'u Burundi ngo asanzwe gukorana na Russia. Ubwizo rero ngo ni igihe kigeze kujya batanga l'enfol batanga umusada kuri ku Burundi ndetse ngo Burundi nabwo bufashe Congo muri rugamba ngamaherezo byange bikunde bazarutsinda kandi urugamba ruzarangira M23 itsinzwe Congo itsinze ifatanije n'abarundi n'ababari inyuma. Ibyo nabyo tutabigarukaho kamwe ku kandi. Hanyuma hari raporo ndaza kugusomera ibizayo Inanga na Kabila Kabange gahunda zabo zashyizwe hanze n'impuguke za Loni zagaragaje ibyo bashaka. Burya ngo bano bagabo bapanze umugambi ndetse ngo atangiye kubigeraho kamwe ku kandi. Iyi raporo ntabwo yari igicupurira. M23 binyuze muri Mbonima yagaragaje neza ko harimo ikibazo muri izi raporo abari no kubogama gukomeye cyane kwizi muguke. Ariko se zavuze ibiki? Zatangaje ibihe gati ya Nanga na Kabila biteguye gukora muri Congo? Urabimenya. Jewe ndi Umuhungu wa Kamanzi w'Uruwande. Muri kaze mutugende ku mutozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese. Maso nyemere duhere ku mirongo y'imbere ku rugamba aho rugamba nyirizina rutangirire cyangwa se urimo kubera byanyabyo. Buri wese kugaragaza imbaraga afite undi nawe akagaragaza ubushobozi bwe, uhomba gahomba uwunguka kunguka. None nkubeshye buri wese ku rugamba nyine bagerageza kuvana amaye ndetse no gukora ibikorwa bye ku buryo insinzi iba kuri umwe undi atsinzwe. Niko bigenda. Agace ka Kipupu ni kamwe mu duce tumaze iminsi tuvugaho imirwano ikomeye nyuma gufatwa k'agace ka Poezelo. Urugamba wasa nka rwahindutse bakiza mu gice cyegereye Kipupu cyangwa se gice cyegereye Itomwe Mwenga ugana Maniema ndetse na Tanganyika. Nagace wavuga ko ari ihuriro ry'ibice bitatu yose by'intara eshatu Tanganyika, Maniema na Kivu y'Amajyepfo. Aka gace kagizwemo n'abarundi benshi, aba FARDC ndetse na wazalendo kugira ngo bakumire M23 ya Zalengo mu tariki epfo. Tariki 12 z'ukwezi kwa karindwi havuzwe uburyo operation ya M23 yagenze bakoresha special force yabo abanyadushoka ndetse afite n'imbunda zose silencer bakarasa kuri FARDC yari iri muri kano gace ka Kipupu bikaragira FARDC yigiye inyuma yo na wazalendo. Nivyo bigiye inyuma ibyo byo nabo ubwo ntibabihakana. Ariko ku itariki 12 nanone ku masaha y'ikigoroba bongeye gukora mu mvuto baravuga bati olinga ate umujyango cyangwa se muzemere nishobora kwemera ko M23 ikomeza gutuza muri ako karere. Nkuko kuri rezo sosio amakuru akomeje gukwirakwirwa cyangwa se guherekanwa avuga ko wazalendo ku isa y'isa 10 za kumugoroba yakoze igitero kiremereye cyane igahita igaruka muri Kipupu. Rwaba rugamba rutoroshye kuko M23 nimaze gushyiramwe abasirikari n'ibikoresho. Gusa amakuru yemeza ko iyi wazalendo yazanye na FARDC barashishije imbunda za gisirikare nyinshi muri Kipupu. Ariko hanakoreshwa uburyo bwa cycling kuzenguruka agace ka Kipupu bakoresheje abazalendo benshi mu gihe ibindi bikompora by'ibisasu byinshi byaraswaga n'abarwanyi FARDC. Amakuru amwe ariko ataremezwe neza akemeza ko muri iki gitero hanakoreshejwemo drone za KT6 ari nazo zabanje kurasa ku indoro za M23 mu gice cya Kipupu maze bagakwira imishwaro bagashwiragira agace karingira. Nanone bagarutse abazalendo M23 yagiye yirukanga kibuno mpamaguru ibuze ukihagarara imbere y'abazalendo ndetse na FARDC. Byumve gutya agace ka Kipupu nizo M23 yakambuye FARDC ariko nayo yongeye gukamburwa ngo igenda yirukanka buryo no kureba inyuma ngo itari korwa. FARDC izi mbaraga bamwe bavuga yuko atari zisanzwe muri karakarere ahubwo wikikumwe kumenyekana ko Kipupu ifashwe na M23 isoherezwa irindi tsinda rya Force de Tigre ndetse naba Saipan Noir batari bakeya
berekeza muri kara karere kujya baje gutanga renfort. Aba no bavuye ngo abasikari banyabo batanga renfort kuri wazalendo ndetse na FARDC binjira mu myanya ya M23 bayirasa birangiye 23 ikijwe n'amaguru da dawuya tufe none twaza pesho tikitake pikipake bari karere barazamuka. Ubwo nyine kipupu isomoko yabanyira niko bavuga FARDC ndetse na wazalendo nta twamenya icyo 23 iri gupanga, ariko ubwo nayo yashobora iri gupanga kugarukana imbaraga ngo isize kara gace kugira ngo ibe idasuzuguwe cyangwa se yabona bikomeye cyane kuko isubiza ikigendera igakiza amagara. Byose birashoboka. Bivuze ngo amasari imbere atubwira byinshi. Gusa kuri iki cyumweru tariki 12 Nyakanga ingabo za Congo FARDC na wazalendo nibo bagaragaye muri kipupu mu nkengero zaho mu gace ka Mwenga nyuma kwimura ingabo za M23 batazi u Rwanda bakazivana muri ako karere nkuko bigarukwaho. Tukivuga kuri Kivu y'Amajyepfo, iyi ni deployment ya FARDC ndetse na FDNB wazalendo mu gice kigana Pwezelo. Mazimisi ari kwisuganya abasikari bari kwisuganyizwa muri Mulema baturuka mu bice bitandukanye. Gusa kuri ubu ngubu ngo hazamwe noneho imbaraga zihariye cyane za gisirikari za FARDC ndetse na FDNB n'abazalendo bazamuwe bakajyanwa muri Baraka, ariko hakazamwa n'ibikoresho bya gisirikari. Ibuka ku kibuga cy'indege cyo muri Baraka kigwaho cyane cyane za kajugujugu tariki 12 ku isaha y'isa 9 bivuga ko haguye kajugujugu ikomeye cyane gisirikari ya leta ya Congo, ariko irimo n'uruhu rwera bivuga ko arabacancuro ipaki ibikoresho namwe basirikari b'ingenzi cyane ba FARDC babandi bita ngo ni inkorokoro abasirikari badasanzwe. Mu gihe bari kugera ngaho hari irindi tsinda rya FARDC n'abazalendo ryaturukaga Kalemi ryazanywe n'ubwato ryerekeza neza Baraka. Amakuru akanemeza neza ko hari ubwato bwatutse Rumunje mu gihugu cy'u Burundi buzanye abandi basirikari bo kurana rw'igihugu cy'u Burundi. Amakuru akanemeza ko aba baje kuri mission yo kubera imbaraga bene wabo bamaze gutakariza benshi ubungu imbere ku rugamba mu gice cya Kivu y'Amajyepfo. Aba bose bahuriye muri Baraka umujyi w'ingenzi cyane muri Kivu y'Amajyepfo muri iyi minsi. Bavuga ngo uhanzwe amaso na 23. Biravuga ko ibikoresho byazamwe muri Baraka harimo ibikoresho birinda ikirere birwanya drone. Hamaze iminsi hasabwa ko FARDC yazana ibikoresho birwanya drone muri kya cyerekezo kuko drone ze 23 zimaze kubera ikibazo gikomeye abarwanyi ba FARDC ndetse zishe benshi ma FARDC. Drone za bavuga kari Byaktal TB2 na TB3 muzagiye ziga ibitero bitandukanye ku birindiro za FARDC, ariko nta burinzi bw'ikirere bafite. Ari nayo mpamvu basabye FARDC cyangwa basabye Etat Major kuzana ubwo burinzi bw'ikirere muri ako karere kugira ngo bwifashishwe cyane cyane mu guhangana na M23. Buri bavuga ko hazanwe ubuzwi nka destroyer butatu. Ubu burinzi bw'ikirere bumwe buteretswe ku kibuga cy'indege, ubundi bushyizwe ku kigo cya gisirikare cy'abarundi FDNB ruguru gato y'ikibuga cy'indege, ubundi buri rwagati mu mujyi wa Baraka. Abaturage bari n'umufiteho nimero yabo bahamagara babaze ngo icyo kintu muri kubona mu haruguru y'isangano ry'imihanda cyitwa ngo iki. Umwe akubwira bati tukona tutazi icyo ari cyo, gusa kirakomeye cyane, ni ikintu gikomeye cya gisirikare. Yego niko kimeze, gifitemo uburyo bwo kurasa mu kirere bujya kumanura icyo wavuga ko ari drone, bavuga ko zaba zibasiriye ako karere. Ubushobozi bwa FARDC n'abasirikare benshi bazanwe bugiye kuzana imbaraga zihariye cyane. Witwa Seve Wembi yagize ati saa 11:30 tariki 12 z'ukwezi kwa karindwi hoherejwe ingabo nyinshi za FARDC, abasirikare b'abarundi n'abarwanyi wazalendo n'abacancuro bake muri Baraka. Bamwe bajyanwa mu gace ka Nakiele, bose bafite intego imwe, kugarura ubuyobozi bwa Congo mu gace ka Pwezelo ndetse na Minembwe. N'amagambo yanditswe n'umunyamakuru ka Seve Wembi ukunze kuvuga ku makuru y'impande zose cyane cyane kwanda rwa 23. Aremeza ko bamenye amakuru ko M23 igiye gutangira kwatakwa nyuma ko abasirikare bagejejwe muri Baraka bakavanwa muri Baraka bakerekezwa na Kiele. Na Kiele na gace kari mu majyepfo ashyirwa aburasirazuba bwa gace ka Gakenge ubugana Minembwe. Abasirikare basanga ari gutuka mu gace k'ingenzi cyane bagiye kuzana renfort yo guhangana na M23. Pwezelo Minembwe bigomba kugarurwa ku cyiza kibi, niko FARDC ivuga. Gusa ariko wabonye deployment yakozwe n'ayo makunyingatsi mu karere. Bivuga ko ngo ari nabyo byaba byanatumye ahubwo FARDC ibona neza ko ibyo iri gukina nabyo bugitana bizi. Mwese bari gukina n'umuriro bawitanga ngo utuntu tw'udushashi turaho ngaho. Umbi ni ikibatsi. Wabonye M23 manuye battery zirenze enye zinyuze mu gice cya Musonjo, maze babona neza ko nta kabuza Baraka irafatwa, Fizi bagakomeza berekeza muri Kalemi.
n'abahise bazana abasirikari babo benshi kugira ngo bakore icyo twakita guhangana n'igitsinda rya M23 batazagira icyo babura, bavuga ko banze kohereza abasirikari b'ingenzi. Ikindi kandi nabo bakaba bakomeje kuvuga yuko kuba bari gutakaza uduce turiya ari ikintu kibabaje cyane. Ikindi cyasembiye Kongo urwego rutangaje n'ukuntu M23 yatangiye gucamo territoire uduce, ari nabyo bamwe batangiye kuvuga ko yari balkanisation ntakumirwa cyangwa se ntasubirwaho. Nimba M23 ifashe territoire ya Fizi ikayigabamo ibice bibiri, akabamo territoire y'imisozi miremire ya Minembwe, hakamo nyine n'agace gasigabwa ka Fizi. Ibyo ngiye kugaragaza neza cyane ko FARDC iri kwimurwa mu duce nka Minembwe. Bacyana kare bavugaga ko Minembwe igomba kwigenga cyangwa se igomba kuba territoire ukwayo ituwe n'abanyamurenge. Kwa byakozwe rero na M23 ngo ntago ari ibintu byabagwiririye byaje nk'impanuka, ni ibintu byapanzwe. Rero FARDC igomba gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo iyi M23 ivane muri ako gace, basubize ubutegetsi bwa leta, ibintu biteye byazamba. Gusa kibazwa ikibazo kimwe gusa, koko FARDC izi mbaraga zizanywe zavana M23 muri P0 Minembwe maze bagende bongere besta ubutegetsi bwa leta muri turaduce? N'ubundi nkwa kundi nyine abasirikari cyangwa se igisirikare cya Kongo bagidashaka kugira ngo abaturage bagihagurukire, cyangwa se barimo guhangana hagati y'abaturage n'urwego rw'umutekano, gusebywa, kwamaganwa ko nta kintu bashoboye, kugira ngo bazane abasirikari bugufa aho ngaho ariko atiteguye guhita barwana na M23 muri Minembwe, P0 n'ibindi bice bitandukanye. Mbizi neza iminsi niza bitubwira. Gusa na Kieri na P0 n'uduce tubiri tw'ingenzi cyane ntara Kivu Amajyepfo. Rero neza niza misozi miremire ya Fizi mu karere ka Itombwe niho utwo duce duherereye, naho rero bashaka gukora ibishoboka byose ngo bahigarurire. Hanyuma abasivili bamwe bahunga imirwano iri kuba hagati y'uduce twegereye P0, bamwe bagahungira mu midugudu hakikije cyane mu gace ka Nakere, Kanguli ndetse na Kilumbu. Nakubona ko P0 yo iri kuba isibatanyiro, nubwo urugamba rwa P0 M23 itari kurutangaza, FARDC nayo ntirutangaze. Bakuva ku itariki 11 ibitero biri kugenda bibagiturumbuko bikabwa ku ruhande rumwe n'urundi. Gusa FARDC yo ngo kuri ubu ngubu amakuru yayo ntago azongera gupfa kugaragara, agaragajwe n'abasirikari nyuma kubuzwa n'itangazo rya Etat Major babwira yuko batagomba gutangaza amakuru yo ku mirongo y'imbere ku rugamba no gukoresha telefone. M23 ni bisanzwe ka kenshi batangaza agace gusa ariko kamaze gufatwa, hano batangaza igikorwa nyirizina bakoze. Mu gihe rero nta kirakorwa, bisa naho nta makuru yandi yo ku rugamba ashobora kuboneka. Yitwa Maître Nyarugabo Moise, baravuga ko yageze kuri P0 nko kugaragaza neza ko P0 ni mugenzuzi bwa FC23 twirwaneho apana FARDC ngo yimaze iminsi bitangazwa. Ati ese byari bishoboka ko nasura P0 niba yari kiri mu buyobozi bwa FARDC, ingabo z'u Burundi na Wazalendo, P5 na FDL n'abacancuru? Niko yanditse ku gatari rwa X. Ati birahagije kubinyuma no kubeshya, biranahagije. Uga amahirwe umwijima ntuzahoraho iteka ryose. Dore P0 izwi cyane. Dore P0 nayigezemo. Ati amashusho ari kuri iyi nyandiko araguha igisubizo cy'ikibazo cy'ugenzura aka gace n'amakuru y'impimbano akomeje gukwirakwira. Ninde wasize amasasu menshi hano? Mu bisuzume ku bwanyu. Uyu ni Bwana Munyarugabo Moise avuga yuko abantu bakwiriye gusuzuma neza ninde ugenzura P0, mu gihe amakuru amwe bamwe bavuga ko nyine P0 itafashwe. Ati ahandi ni hehe? None ubwo ngubwo nari kwasura FARDC igihari. Ni make kuri we ntago zari gukunda gasura P0, FARDC ikigenzura P0, ndetse ngo ntibyari gushoboka kira abarundi, FDLR ndetse n'abacancuru. Bigarukiriye ku gihugu gisanzwe gifasha Republika ya Demokarasi ya Kongo muri no rugamba ni Uburundi bwa Evariste Ndayishimiye, ni perezida w'iki gihugu cy'u Burundi. Minsi mikishize ni ibiri basuwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'u Burusiya yitwa Sergei Lavrov, asura iki gihugu cy'u Burundi maze aganira n'iki gihugu. Muzo baganiye kuri byinshi ariko baza kuganira ku bintu bibiri by'ingenzi. Baganiye ku mutekano muri Afrika ariko banaganira kuri Kongo nyirizina n'asazuba bwa Kongo, aho Lavrov Sergei yatunze agatoki Ukraine kuba ari itera inkunga M23 gukomeza gukora ibitero ku butaka bwa Kongo. Hanyuma babwira Uburundi ko agomba gukomeza gufasha Kongo wagatsindiye intambara. Hari amakuru amwe yagiye hanze avuga ko Uburundi bwemerewe indege ebyiri, bwo bavuga ko nka kontineri enye zuzuye ibikoresho bya gisirikare bitutse mu gihugu cy'u Burusiya.
ibikoresho bigizwe na za drone, imbunda zirasa mu ntera ndende izo twita za artillery, ndetse n'uburinzi bw'ikirere buzashyirwa i Bujumbura. Amakuru akemeza yuko nubwo bitigeze bivugwa mu mazina ibizazanwa, Burundi bwiteguye kuzikoresha cyane cyane mu gutanga isomo cyangwa se mu gufasha Kongo guhangana n'ibitero bikomeye cyane tuvuga kuri 23 batazi u Rwanda. Burundi na Kongo bumva ibintu kimwe, ndetse ubu n'Uburusiya batangiye kumva ibintu kimwe no kuvuga yuko umwanzi ari uri gutera umutekano muke muri kano karere. Burundi bamwita u Rwanda, Kongo ikamwita u Rwanda. Uburusiya cyakora bwirinze kuvuga u Rwanda mu izina, bavuga M23 ngo n'abanyamahanga bayitera inkunga, muri bo akaba arimo n'abanya-Ukraine. Usekere yaje guhakana ayo makuru, nubwo Abarusiya bavuga ko ibyo bavuze babizi neza ko bafite ubutasi bwabo bukora akazi. Ko Burundi bwahabwa ibindi bikoresho by'imisada cyangwa se by'inyongera mu mirongo y'imbere ku rugamba, mwasobanura neza cyane ko bishobora guhita bizana impinduka cyane kuri terrain, na nyuma yuko bari bamaze igihe kinini bahabwa imyitozo n'Abarundi n'Abarusiya mu kurwanisha intwaro zidasanzwe. Izo bigishijwe rero ngo nizo bagiye guhabwa kugira ngo zikoreshwe cyane cyane muri za operation bajya bakora zifitiye inyungu Uburundi, zifitiye inyungu inshuti z'Abarusiya n'Abarusiya ubwabo. Ibyo bikoresho rero bikaba bishobora kuba birimo iyo twakita imbunda zirasa ku ntera ndende, zibikora ubutasi n'ibindi. Kugeza ubwo bizaba byabonetse tuzagenda tumenya ngo amazina yabyo ni ayahe. Gusa iki ngiki ngo nikigomba kwitegwa na benshi ko ubu ngubu Uburundi bugiye guhita bunyuzwamo ibikoresho byose byari guhabwa Congo direct. Hari impamvu leta y'Uburusiya ikorana na Congo direct, nuko ngo Amerika isa n'iyabyitambitsemo kugena amasezerano na Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ariko kuba Uburundi buri muri Congo ibyo ubwabyo birumvikana ko Amerika izi neza ko n'Uburusiya nabwo buri muri Congo. Ubwo nyine ngo ni kimwe ku kindi, ubumwe ku wundi. Tureba da. Hanyuma yitwa Colonel Nanga arashinjwa byinshi cyane we na Joseph Kabila Kabank. Uti biki? Nkuko byanditswe, ibibazo bijyanye n'imitunganyirize n'abakozi b'umuryango w'abibumbye bagaragaza ko 23 iri gukora ibikorwa bitandukanye cyane byo gushaka kwigarurira ubutaka bwa Kongo. Nkuko raporo imwe ibivuga Bitra Bisimwa na Colonel Nanga oza ari president komisiyo yigenga y'amatora muri Kongo Seni bakomeje kubura itsinda muri politiki. Amakuru agaragaza kandi ko abayobozi ba gisirikare na politiki ba F23 bakomeje guhabwa amabwiriza n'inkunga na guverinoma y'u Rwanda ndetse n'inzego z'ubutasi z'u Rwanda. Burya ngo niwe batanga amakuru amabwiriza byose muri M23. Niko ikintu cyitwa Gatandatu cyanditse, ariko niko izi impuguke za Loni zanditse muri raporo yabo. Uretse ibingibi raporo y'itsinda ry'impuguke igaragaza ko amakimbirane hagati y'amashami ya politiki na gisirikare ya M23 yakomeje kubaho mu gihe yakomeje kubaho muri uyu mutwe wa politiki mu ntara ukorera mu ntara nyeza kiba mu Majyaruguru kiba Amajyepfo n'Iburasirazuba bwa Repubulika ya Kongo. Amakuru akemeza ko ubundi hari igihe habaho gutumvikana hagati y'igisirikare na politiki za F23. Ibyo ntabwo bwa mbere byumvisha bivuga ko muri 23 mu kutumvikana. Akora itsinda ry'impuguke za Loni irasobanura igira iti nubwo abanyapolitike bakomeye nka Bwana Nanga na Bwana Kabila bari bafite intego yo gufata ubutegetsi Kinshasa, abayobozi benshi ba M23 banze kwitabira ibikorwa bya gisirikare byose uretse ibigwanirwa mu Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru gusa. Abayobozi bakuru ba M23 nabo batonganye ku bijyanye no kubona no gukwirakwiza umutungo. Hari amakuru avuga ko hari ibirego bijyanye no guha agaciro abayobozi n'abarwanyi b'Abatutsi ngabandi ntibahabwa agaciro. Niki raporo ivuga ngo muri 23 n'ubundi by'amoko ngo birimo gukora cyane, ngo bamwe bagahabwa agaciro abandi ntibagahabwe. Hanyuma abananga na Kabila bakifuza kugira Kinshasa, abandi bati oya twaje kurukura muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, ibi ntago bitureba. Kaboneka ngo kutumvikana. Bakomeza bagira bati nkuko inyandiko imwe ibivuga ingabo za F23 zibarirwa mu barwanyi bajya ku 30, nkuko bigarukwaho ngo ikaba igizwe rero n'abahoze ari abasirikari bo muri CNDP ndetse n'abahoze abarwanyi b'M23 mu minsi yashize imbere ya 2013. Hanyuma raporo nayo igaragaza ko uturere twigaruriwe na F23 twagabanijwemo zone de défense eshatu ziyobowe na General Bedouin Ngaluye uyoboye akarere ka mbere akuyemo uturere twa Nyiragongo, Rucuru na Rubero. Brigadier General Justin Gacheli Musanga akaba ari murumuna wa Lasso Musanga uyoboye akarere kabiri ka gisirikari
karimo Masisi na Waikare ndetse na General Innocent uyoboye ikindi gice nyirizina. Rero raporo y'itsinda ry'impuguke za Loni yongera yigira iti abarimo kandi ibihumbi by'abaherutse kwinjizwa mu gisirikare baturutse muri FARDC, polisi y'igihugu PNC na wazalendo bari barafashwe cyangwa se baritanze nyuma yo kugwa kwa Goma hamwe n'abasirikari bo mu nzego z'ibanze n'imitwe mishya ya polisi yashyizweho nk'uko babivuga. Raporo y'itsinda ry'impuguke za Loni yongeraho iti aba barimo kandi ibihumbi by'abaherutse kwinjizwa mu gisirikare birumvikana bagomba gukomeza gukorana na M23 muri rusange. Ibyi raporo ivuga yo kurandirwa Loni ivuga ko FARDC ihanganye n'abantu batandukanye, ariko kanavuga ko M23 iri mu ibitekerezo bitandukanye, bamwe bafasha kugira Kinshasa, abandi bashaka gukomeza kwa mu Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Garagaza neza cyane ko hari kwita cyane kuri iyi mikorere. Hanyuma ameze turebe ngo ni gute ibibazo buri ngiye makuru ngatse bizarangira gute. TJ ati banya kubahwa, mbere ya byose ndashimira ubuyobozi bw'u Burundi kubera gutwakira neza twe nge n'intumwa zacu, bafite ubushobozi bwo kwakira abashyitsi neza cyane, bifite icyo bisobanuye. Gusa nk'uko mugenzi wanjye akaba inshuti yanjye yabivuze, twagize inama nziza na perezida w'u Burundi Bwana Ndayishimiye. Muri iki gihe twagize isuzuma rusange ku bufatanye bwacu byatangiye kera cyane, kandi ubufatanye bumaze igihe gikomeye, igihe kinini. Iri ni ishingiro ryiza kuri kongera imikoranire muri rusange. Uyu munsi twareze ibikorwa byacu hibandwa ku nshingano duhuriyeho mu nama twagiranye hagati y'Uburusiya n'u Burundi hari mu mwaka wa 2023. Icyo gihe twari turi St. Petersburg mu nama yahuzaga Uburusiya na Afurika, kandi nyuma yo kugira isuzuma yemeje ko ibintu byariye twabigezeho, twateye intambwe ishimishije. Tugomba kwita ku bintu byariye rero, bigomba kwibanda cyane cyane ku kwagura ubufatanye, gushimangira ubucuruzi n'ubukungu ndetse no gushora imari. Twaganiye kandi kuri byose imishinga myinshi yihariye. Amasosiyete yo mu Burusiya yiteguye gukorana n'u Burundi cyane cyane mu rwego rw'ingufu z'amashanyarazi n'ingufu za nucleaire. Kugera kuri izi ngufu za nucleaire bisaba abakozi babizobereye. Inshuti zacu rero bashishikajwe no gukoresha uruganda ruto rwa nucleaire rutanga amashanyarazi. Turahari. Rosatom y'Abarusiya yamaze gusinya amasezerano yayo, inyandiko yibanze na bagenzi bacu, ari nazo bigize ishingiro ry'iyi mikoranire. Yego kandi ni byiza cyane, twishimiye iterambere rigaragara muri iki gihe. Mu myaka ya vuba hanga ubufatanye mu rwego rw'ubutabazi cyane mu buvuzi, kurwanya indwara zandura ziteje akaga bwaragaragaye. Inzobere zacu zikorera hano mu Burundi, hari ikigo gihuriweho hano, kandi ni ikihe ndizera ko bigira uruhare ahubwo mu kugenzura indwara zitera ibyorezo, umutekano w'ubuzima w'abaturage b'Abarundi mu gihugu ndetse no mu karere muri rusange. Twanavuze kandi ku mikoranire inyuze mu mirimo hagati yacu bijyanye n'ikigo cyo gukumira no gutabara mu gihe cy'ibiza gikorera no mu Burundi. Ahantu runaka bizaba kandi umusanzu mu gushimangira ufatanye mu gihe tuzagikomeje, kandi inyungu zizongera zigaragare n'ubuhahirane mu burezi n'ahandi. Turimo gusaba kandi n'inshuti zacu kongera umubare wa buruse ku Barundi hano bakajya kwiga mu Burusiya. Kandi mu gihe cy'imishyikirano ku rwego twakomeje na minisitiri ngana na minisitiri w'amahanga nk'uko twe twabikoze mu kuza IKI igihe twageraga nanone ihuriro ry'ubufatanye na Afurika. Twari twemeranije gukomeza inama zacu, ibiganiro zacu mu gihe twavuga ko dushaka ko bazadusura hari i Moscow. Bwana Bizimana yaradusuye rero, ndizera ko yahisemo kuvugana natwe cyane. Ku rwego rero mpuzamahanga dufite ibitekerezo bisa kuri iki kibazo gihari, ibibazo by'ingenzi cyane cyane. Turimo kugira ngo dufashe cyane cyane ko demokarasi ijya mbere, ku buryo buri gihugu cyose kigendera ku mategeko y'umuryango w'abibumbye, atari mu buryo bihitiyemo, ahubwo mu buryo bugenwa. Mbere ya byose hagomba kumvwa ko ubutegetsi bugomba kubahwa kandi ntibivange mu bibazo by'imbere mu bihugu. Turashimangira akamaro k'inyungu gukorana na Afurika mu bijyanye no kugarura amahoro n'umutekano. Afurika ifite umwanya uhuriweho
bya bigaragara mu nyandiko zanjye navyo. Kuba kandi dushyigikira umwanya wo kuba Afurika yagira ubunyamuryango mu gashami gashinzwe umutekano ku isi. Tubona ko ari ingenzi cyane kandi igihe kirakeze kugira ngo amakosa akosorwa ibihugu bya Afurika rwose byitabweho nk'ibindi, nabyo bigira uruhare cyane cyane mu guharanira ko amahoro aboneka, bakagira abahagarariye mu kanama gashinzwe umutekano ku isi nk'uko bimeze. Rero n'amajyepfo ya Aziya Latin America bagomba kuzanwa. Twemera byimaze ko uburengerazuba bw'isi budashobora gusa aribwo kuyobora iyi mu umutekano ku isi. Bimaze kuba ingenzi, biranagaragara cyane ibimenyetso byose muri iyi ngingo. Turashimira inshuti zacu z'Abarundi ndetse ubufatanyabikorwa bwacu mu muryango w'abibumbye. Nanone buri gihe dushyigikira umwanya w'Uburundi mu nama njyanama y'umutekano no mu nama yaguye no mu zindi nzego. Twemeranije gufatanya none no gukomeza urwego rw'umuryango w'abibumbye ku isi. Dukurikije umwanya wa perezida uriho ubu mu Burundi, twagatinye ku muryango w'ubumwe bwa Afurika ko ushobora kugirana umubano mwiza mu bijyanye no kwishyira ukizana kw'Abanyafurika no gusubukura gahunda y'inama z'uri hagati y'Uburusiya ndetse n'ubumwe bwa Afurika. Tuzakomeza gukora ibi ngibi. Birumvikana ko rero iyo tuvuze kuri Afurika tugomba kwitanga cyane ku ngingo ijyanye n'amakimbirane ndetse n'ibibazo by'amakimbirane aba ku mugabane wa Afurika. Yewe nubwo Uburundi buri gufasha diplomasi ya Congo mu burasirazuba ndetse yewe no mu karere ka BRICS barahari, mu karere k'ibiyaga bigari, dufite icyo duhuriyeho ni igitekerezo cy'uko ibibazo bya Afurika bigomba gukemurwa n'Abanyafurika ubwabo. Ibi nanone bivugwa neza uyu munsi na perezida w'u Burundi. Twebwe rero dusangiye iyi ngingo. Twizera ko kugera ku mbaraga ziturutse hanze ngo zikemure ibibazo byanyu birakomeye cyane kandi bishobora kuzana ahubwo ibi bibazo zo kurusha kuzana ibisubizo. Twabaha ingero zimwe na zimwe zo kwivanga gukabije ku bibazo byo muri Afurika, kwitegereza ibya Afurika mubare kandi turebera hamwe ibibayira muri Afurika. Muri Repubulika ya Congo, guverinoma yemeye ya Congo irimo guhangana n'ibitero bikomeye cyangwa se urugomo baterwa na M23 ifashwa n'abanyamahanga harimo n'abanya-Ukraine. Turabizi rwose, inshuti zacu nazo zirabizi. Kandi muri rusange hari abanyakirone benshi cyane, umubare munini w'amakimbirane muri Afurika bagerageza kuyivangamo, baza guhangana na za leta zihari kugira ngo bashyire ubutegetsi bwemewe n'amategeko bwabo, kugira ngo kuri iyo ngingo bigaragaze n'abantu bashakira icyiza Afurika. Icyo ari cyo cyose ni uko babikora kuzanira ibibazo gusa ibihugu by'inshuti z'Uburusiya, nta kindi kibatera. Bakoreshwa kugira ngo babangamire Abarusiya. Birumvikana ko twaganiriye ku byerekeye Ukraine, nziye twamenyesha inshuti zacu ibishya iterambere rikomeje kubera muri kara karere. Ibyo Perezida Putin yagiye abikora kenshi agasobanura ibihari, byanashyizwe mu magambo ye ndetse muri misebanye n'amahanga mu mwaka wa 2024 yangiye kubigarukaho. Rero twe tukumwe n'u Burundi cyane cyane katubashimira Abarundi kubera gusobanukirwa impamvu nyamukuru y'iki kibazo ndetse n'umwanya Burundi bahagararaho umuryango w'abibumbye bakamagana ibyemezo byafatiwe Uburusiya. Ibyo bibazo byazamuwe n'abafatanyabikorwa ba Ukraine ndetse n'ubutegetsi bwa Kiev bwabo. Birumvikana nk'uko byavuzwe, gusa twaganiriye ku bijyanye no kwitegura icyiciro cya gatatu cy'inama y'abakuru b'ibihugu b'Afurika bazaganira n'Uburusiya. Rero nk'umuyobozi uhagarariye Afurika yunze ubumwe twamutumiye. Inyandiko riri gutegurwa neza kandi turimo kwagura ubufatanye bukomeye cyane mu wacu hagati na Afurika yacu na Afurika, haba mu rwego rw'ubukungu, ishoramari, ikoranabuhanga, ubwenge bw'ubukorano, ingufu za kirimbuzi, ubuhinzi, n'izindi ngufu byose twabiganiriye kandi tuzongera tubiganireho. Iyo tegura gahunda rero ibikorwa biyobowe n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Reka twizere ko neza ko hari ingamba 20 zizatabwaho zatwize mu mwaka wa 2033, aho intego izaza ari uko Afurika igomba kuzikemura ibibazo byayo kandi bigashyigikirwa muri ubwo buryo. Ayo n'amagambo ya Sergei Lavrov yavugiye mu Burundi ndetse agashinja Ukraine kwibasira Congo bafasha M23.
rwa rugamba ruracyari. Inkuru mbi ku Rwanda kubwo kubura inshuti yarwo inteko ishinga amategeko ya Leta z'Ubumwe za Amerika ni Lindsey Graham, umwe mu basenateri b'abarepublikani bakomeye muri Leta z'Ubumwe Ubumwe za Amerika, akaba n'inshuti ikomeye y'u Rwanda, yapfuye afite imyaka 71 azize uburwayi bwaje butunguranye kandi bwamufashe igihe gito nkuko byatangajwe n'ibiroze. Muri make ntabwo yigeze arwanira mu bitaro ngarembe, ahubwo byabaye uburwayi bw'ikuwa hoops ahita apfa. Graham yaramaze igihe kirekire ahagarariye Leta ya South Carolina mu nteko ishinga amategeko ya Amerika Senate, muri Senate. Kuva mu mwaka wa 2003 yarazwi cyane mu bya politiki by'umwihariko kujyanye n'umutekano, politiki mpuzamahanga ndetse n'imikoranire hagati y'impande zitandukanye.